Aganawe TV. Mwaramutse abandi mwiriwe bivanye naho buri wese aherereye ababadukurikirana kuri Aganawe TV. Yesu Kristo akomeze abagirire neza aho muherereye mwese. Muri kumwe na Evangeliste Harerimana Eli, tugiye kuganira ijambo rito cyane mu mwanya muto. Ndasaba ko Yesu Kristo akomeza akabagirira neza. Mbere yuko dutangira, reka tubanze dusenge, kuko nabyo birafasha. Kuko Bibiliya ivuga ngo gusenga bigira ubuzima iyo dusenze mu kuri no mu mwuka. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Imana izagiye mu buturo bw'ijuru, turagushimiye kubw'uyu munsi mwiza waduhaye. Twebwe twese abariho, icyubahiro gikomeze kibi cyawe Mana none n'iteka ryose. Waturinze uturinda ibitero bya Satani, atwirijeho suko twari turi beza cyangwa se suko twari abakiranutsi cyane. Ariko Bibiliya ivuga ngo ujuvubira imvura ababi na beza urugushimwa cyane. Mbere ya byose Mana turasaba ngo ubabarire imitima yacu. Mbere ya byose Mana turasaba ngo tweze tubashe gutanga ubutumwa bwiza twera Mana. Turasaba ko ubutumwa bwiza bwogera ku bantu bose bagiye kudukurikirana, kandi ubutumwa tugiye gutanga ubutumwa ukiza Mana imitima y'abantu benshi Mana. Kumuzibane natwe none n'iteka ryose, mu izina rya tubisenze tubisaba, amen. Mbere yuko dutangira, reka dusome kwanza mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka. Intumwa Luka, igice cya 10 umurongo wa 20. Intumwa Luka, igice cya 10 umurongo wa 20. Turasomye mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuga ngo ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Turasubiramo ubucyo. Ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Twongere dusome mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo, igice cya 7 umurongo wa 21. Intumwa Matayo, igice cya 7 umurongo wa 21. Bibiliya iravuga ngo umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo Data wa twese ashaka. Hepfo ku gice cya 22, Bibiliya iravuga ngo benshi bazambaza kuri uwo munsi bati mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza mu izina ryawe. Nibwo nzaberurira nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwakoze izi bibi. Ijambo ry'Imana ri bane namwe. Tugiye kuganira umwanya muto cyane wa Kristo b'iki gihe, uru rugendo rw'abakristo b'iki gihe. Inzira zacu z'abakristo b'iki gihe ni inzira zinyerera cyane, kandi abakristo b'iki gihe ni abakristo bahendutse cyane. Uyu munsi jewe ndabafata nk'abagereranya nk'imyenda ya yindi yo muri caguwa, kubera ku buryo duhendutse cyane. Turi abakristo bahendwa mu nzira izo arizo zose. Ariko mwene Data, reka nkubwire ino jambo, birababaje yuko waba ukorera Imana, birababaje yuko wasenga buri munsi ariko izina ryawe rikazabura mu gitabo cy'ubugingo. Zaba ari igihombo gikomeye cyane kwitwa umukirisitu ariko utazokandagiza ukuguru kwawe mu bwami bwo mu ijuru. Ubutumwa tuvuga ntabwo ari ubwaha gusa, iyi ni misiyo twasigiwe na Yesu Kristo. Yesu Kristo amaze kuzuka yahamagaye abigishwa be, arababwira ati nahawe ubutware n'isi no mu ijuru, nuko mugende muhindura abantu bose kuba abigishwa, abemera mubabatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'irya Mwuka Wera. Nta yindi misiyo twasigiwe bene Data. Misiyo twasigiwe ni iyo gukwirakwiza ubutumwa bwiza ku bantu bose kugera ku mpera y'isi.
iyo niyo misiyo twasigiwe nta yindi. Ubu butumwa bwiza Pawulo niwe wabuvuze neza cyane, aravuga ngo erega ubutumwa bwiza ngo ntibukoze isoni, kuko ari imbaraga y'Imana ihesha uwizera wese gukizwa. Ubutumwa bwiza bwemeza yuko uwapfuye yazuka bikaba. Ubutumwa bwiza bwemeza yuko urwaye uyu munsi ejo yakira bikaba. Ubutumwa bwiza bwemeza yuko ukenye uyu munsi ejo yatunga bikaba. Mwene data, reka nkubwire ko ubutumwa bwiza budakoze isoni. Urashobora kwiringira abana b'abantu bakaguhimukira, wabahanga amaso bakagukoza isoni, ariko Kristo nta munsi n'umwe azigera gukoza isoni. Abadokiteri bakomeye abagwayi babapfira mu biganza, ariko ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ntabwo buzigera bugukoza isoni. Buzagukiza aho abaganga bakomeye cyane, abagadokiteri bananiwe, ubutumwa bwiza buzagukiza. Yesu Kristo aravuze, nimushake mubwite ijambo ry'Imana, kuko umuntu wese wumva aya majambo jewe Yesu Kristo nabwira ameze nk'umuntu w'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare, imvura iragwa, imivu igatemba, bikikubita kuri ya nzu ikaguma ihagaze, kuko yubakiye ku butumwa bwiza. Ariko umuntu wumva ubutumwa, umuntu utumva ubutumwa bwiza ameze nk'umuntu w'umupfapfa wubatse inzu ye ku musenyi, imvura iragwa, imivu igatemba, bikikubita kuri ya nzu ikagwa, kuko ubutumwa yubatseho. Haleluya. Bene data, mureke twamamaze ubutumwa bwiza. Zaba ari igihombo gikomeye cyane kwitwa umukristo ariko ukazabona mu bwami bw'ijuru. Zaba ari igihombo gikomeye. Igihe kimwe Yesu Kristo abigishwa be baje ari 70, baraza bishima cyane n'akanyamuneza kenshi cyane, baramubwira ngo mwigisha nguzi igitangaza kindi cyabaye ngo n'abadayimoni batwumviye. Yesu Kristo arabitegereza cyane, arababwira ngo timwishimire yuko abadayimoni babumvi, timutangazwe n'uko abadayimoni babumvi. Nta muntu dayimoni atokumvi, woforoda dayimoni akakumvira, wokora ibiteye isoni dayimoni akakumvira. Icyo ni ikintu umuntu wese yokora, dayimoni nta muntu itokumvira. Ahubwo ikintu mwokwishimira uyu munsi nuko amazina yanyu kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, nta kindi gihari, nta kindi. Uyu munsi uraforoda ukaba pasiteri, uyu munsi uraforoda ukaba bishopu, ugakora ibyo ari byo byose ukaba apotre international, ukavuga ubutumwa abantu bagakizwa, ukaba umuntu mubandi uteye ubwoba, ukaririmba abantu benshi bagashamburiya, abantu bagahanura. Ariko reka nkubwire mwene data, nta munsi uzigera ukora ibiteye isoni ngo wuzure umwuka w'Imana. Ntibishoboka, ntabwo bishoboka. Kora ibyo ushaka, ugende uko ushaka, ariko nta munsi n'umwe uzuzura umwuka w'Imana, kandi nta munsi n'umwe izina ryawe ryoba ryaranditswe mu gitabo cy'ubugingo. Nta munsi n'umwe izina ryawe ryoba ryaranditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mureke dukorere Imana ikisigiye cyo kugenda uko dushaka gusa. Abakristo b'iki gihe ko turaja hehe? Ko turaja hehe abakristo b'iki gihe? Dutegerezwa kuvuga Imana n'importe ka n'importe u. Yesu Kristo araje azanye ingero kugira ngo agerere umuntu wese n'ibiturizo yakoze. Icyo wabivuze nicyo uzasarura. Yesu Kristo yigeze kubwira abantu, arababwira ngo igiti cyiza cyera imbuto nziza, nawe igiti kibi cyera imbuto mbi. Igiti cyiza ntigishobora kwera imbuto nziza mbi, kandi n'igiti kibi nacyo ntigishobora kwera imbuto nziza. Abo baprofete muzabamenyera ku mbuto bamwe, kuko ntibishoboka ko igiti kibi cyo kwera imbuto nziza, kandi ntabwo n'igiti cyiza cyo kwera imbuto mbi. Benshi ngo bazoza ngo kuri wa munsi bamubwira ati, mwami mwami, twarahanuraga mu izina ryawe, twakoraga ibitangaza mu izina ryawe, ni twebwe abaprofete twakoraga ibitangaza abantu bagakizwa, ni twebwe abaprofete twatanga amavizaga, ni twebwe abaprofete twakoraga ibintu biteye byinshi cyane. Yesu Kristo azababwira, nimuve imbere mwa baprofete, sinigeze mbamenya n'umunsi n'umwe. Sinigeze mbamenya n'umunsi n'umwe. Bene data, birababaje
Yesu Kristo kuzakubwira ngo mvimbere sinigeze nkumenya. Kandi hano mwisi twari tukuze nk'umukozi w'Imana ukomeye cyane. Hano mwisi twari tukuze nk'umupastor ukomeye cyane. Twari tukuze nk'apotre. Twari tukuze nka bishop. Ariko Yesu Kristo akubwira ngo mvimbere sinigeze ndakumenya n'umunsi n'umwe. Shuti bavandimwe mureke mbabwire. Iyi ni message namba hereza. Iki ni igihe cyo kuva mu zo turimo. Tukayoboka inzira y'Imana. Yesu Kristo yigeze kubwira abantu arababwira ati muza mumenya ko muri umuco w'isi. Muri ku mpinga y'umusozi. Umuntu wese ari mukuza akabareba. Ibyo mwakora byose bizaba bibi bizaba byiza. Ibyanyu byose bizamenyekana. Ilya enta. Ibyo ukora byose bizamenyekana. Kandi uri umuco abantu bose ko turaza tukakubona. Ko turakubona. Tagendera mu muco w'Imana nta sana afitanye n'Imana. Tagendera mu muco w'Imana nta sana afitanye n'Imana. Birabaje cyane kwitwa ngo uri umukristo ariko uyu munsi ugikora ibiteye isoni kamere. Birabaje kwitwa ngo uri umukristo umaze abantu umaze w'abantu amahera byitwa ngo uri umukristo utungiye mu bakristo bawe. Zitwa ngo uri umukristo uri umukozi w'Imana abakozi b'Imana abakozi b'Imana ni generation mureke mureke dutungire muri Yesu Kristo para gutungira mu bakristo dufite sindi kumenya aho twatuja cyangwa se Imana twadukorera nimba ari yabandi ijuru twatuja ngo ntabwo ari kuja muri vire muri vire no umuntu wese yotega bisakajaye ko turaja muri vi mu ijuru tuzasanga umugabo witwa Yesu Kristo kandi passeport izaba ari agakiza utagafite ntaje ubazakandagiramo udafite agakiza ntaje urazokandagiramo bene data Yesu araje azanye ingero kugira ngo agerere umuntu wese n'ibikuri ibyo yakoze yaravuze ati ngo ntimuhagarike imitima n'abakuri ibyaha nizere Imana naje mu mwizere mu rugo rwa data hari amazu menshi Yesu Kristo agiye kudutegurira aho tuzaba bene data. Yesu Kristo agiye kudutegurira aho tuzaba. Mureke twite ku zacu tureke kugendera ku bandi. Ba Kristo b'iki gihe. Nicyo Yesu Kristo yagusigiye. Nta yindi niyo kugenda uvuga ubutumwa bwiza. Umunsi umwe bigeze kumuzanira umuntu wavutse ari impumyi. Maze baramubaza ati mwigisha dukeneye kumenya ukuri kose uyu mwana yavutse ari impumyi ntitwatumenya ko ariwe wakoze icyaha cyangwa se nimba ari ababyeyi be uba barakoze icyaha Yesu Kristo arabitegereza arababwira ati ntabwo ari uyu mwana wakoze icyaha kandi ntabwo ari n'ababyeyi be bakoze icyaha ahubwo ni ukugira ngo izina ry'Imana rishyirwe hejuru rimenyekane muri aba bantu bose arababwira ati nkwiye gukora umurimo w'uwantumye hakiri kumanwa ugiye kwira ni igihe umuntu wese atakibasha gukora jewe Yesu Kristo nkiri mu isi kiri aha mu isi ndi umuco w'isi acira hasi aratoba amusiga ku maso aramubwira ati genda wiyuhagire abantu babone wa musore benshi baratangara bamwe baravuga ati uyu niwe abandi baravuga ngo siwe ariko bamwe baravuga ngo niwe abandi baravuga ngo icyakora asa nawe iyo Yesu Kristo yakugiriye neza abantu benshi barakuyobewe reka nkubwire ngo iri joro Yesu Kristo akwiyereke umunsi ijuru ryagutabaye mwene data uzaja kwira abantu bose babimenye umunsi ijuru ryagutabaye abantu benshi bazokuyoberwa bazibaza ngo siwe ni wa mucuruzi twari tuzi ucuruza arakwibarabara Yesu Kristo akuduza kwicazanye n'abakomeye kandi nta muntu n'umwe uzakogwa n'isoni yaramenye Imana keretse umuntu wese uzava mu isezerano ry'Imana numva mu isezerano ry'Imana mwene data uzasabiriza hano mu gisagara cya Bujumbura abantu bose bakuyoberwa wiva mu isezerano ry'Imana mwene data nta kindi kintu ni ukubwira kandi amasezerano y'Imana ntukayategerereze muri aba profete batambuka amasezerano yawe ari ku mavi yawe
iyo wapfukamye ugasenga Imana. Aho niho amasezerano yawe abitse. Ntabwo isezerano ryawe ribitse mu muntu uwo ari we wese. No, isezerano ryawe riri ku mavi yawe iyo wapfukamye ugasenga. Senga bigira ubuzima mwene data, bigira ubuzima bwinshi cyane gusenga bene data. Umuririmbyi umwe wavuze ngo gusenga ngo uzagukomeza, ngo nasanze ngo warimo kunesha k'umukristo muri uru rugendo rwiwe. Gusenga ni intwaro ikomeye cyane, ni intwaro y'umukristo ategerezwa kugendana. Bibiliya ivuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara kigabo mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani. Oh haleluya! Kwambara intwaro zose z'Imana bene data. Tugeze mu bihe bya nyuma, Paulo yavuze ibi ni ibihe. Paulo yavuze ngo ishanga rizatera irindi shanga, ngo amacakubiri mu bantu ngo azogwira, ngo abantu bazopfa iby'isi kandi bazobisiga. Ibi ni byo bihari bene data, turi mu gupfa iby'isi kandi tuzabisiga. Yigeze kubwira Timoteyo, aramubwira ngo Timoteyo mwana wanje, nizariye muzo kwizera, uje umenya ko mu isi y'imperuka hazaza ibihe birusha, ubwo abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, bakunda amafaranga, birarira, bafite kwibona kwinshi cyane. Ubu dufite abakozi b'Imana bafite sekirite, bari mu kugenda na sekirite. No, yewe, abakristo b'iki gihe, kubera ko nta mana dufite, ibi ni ibigaragaza ko nta mana iri muri wowe. Nta mukozi w'Imana ugenda yitwaje sekirite, kuko sekirite wa mbere dufite ni Yesu Kristo. Yaravuze ngo inyuma yacu ngo hashize ingabo nyinshi zishinzwe kuturwanirira. Ariko n'uyu munsi abakristo b'iki gihe ntibaremera yuko inyuma yacu hari ingabo nyinshi zishinzwe kuturwanirira. Izo nizo zoherejwe na Yesu Kristo ubwayo. Bene data, inyuma yawe waba umukozi w'Imana, waba nde uwo ari we wese, dufite izindi ngabo zoherejwe na Yesu Kristo. Urishakira sekirite, wamara ukabesha ngo ufite Imana, urafashe upinze ingabo Yesu yohereje, wishizeho n'izindi zawe. Nta mana iri muri wewe, reka nkubwize ukuri, nta Yesu ufite wewe ukiyawe ushakira indi sekirite. Mu kurangiza bene data, reka mbabwire, imbaraga Yesu Kristo cyangwa se ibitangaza Yesu Kristo yakoraga yabikuraga mu gusenga. Yahamagaye abigishwa 70, muri abo 70 akuramo 12, abita intumwa, muri abo 12 akuramo 3, abita inshuti, muri abo 3 akuramo umwe, amwita umukunzi, ariwe Yohana mukundwa. Bene data, mureke tuvire hasi rimwe dukorera Imana, twirinde uburyarya mu gikorwa cy'Imana, twamamaze ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose, duharanire ko amazina yacu kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, duharanire ko amazina yacu kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Nawe ibindi byose bijanye n'ubutwiko n'ibindi byose tubanze tubihagarike, n'ibyaha mu isi gusa. Imirimo yawe nizaguherekeza, ibyo ukora uyu munsi nibyo bizaguherekeza. Nimba uri umuntu mubi, uzaherekezwa n'ibintu bibi. Nimba uri umuntu mwiza, uzaherekezwa n'ibintu byiza. Mureke tuvire hasi rimwe, twinginge Imana izibikore bene data. Abakristo b'iki gihe tureke kuzimbuka. Yesu Kristo yaravuze ati ngo mube maso kuko mutazi umunsi cyangwa igihe. Tube maso kuko tutazi umunsi cyangwa igihe. Birababaje cyane kandi bizababaza cyane. Yesu Kristo nakubwira ngo umve imbere sinigeze nkumenya. Birababaje cyane kandi Bibiliya yatubwiye ngo abantu bose bavuga ngo mwami mwami sibo bazoja mu ijuru, keretse umuntu ukora ibyo data wa twese agomba. Umuntu wese ukora ibyo data wa twese ashaka, uwo ni uzabona ubwami bw'Imana. Ukora icyo Yesu Kristo gusa ashaka. Kuririmba sibizakujana mu ijuru, kuvuga ubutumwa ntibizakujana mu ijuru, n'ibindi byose ntibizakujana mu ijuru, kuko ibyo wabikora uri indyarya, wabikora utana udafite n'agakiza kenshi muri wowe. Ariko reka nkubwire, icyo tumuja mu ijuru gusa ni ugukora icyo Yesu Kristo ashaka, nta kindi. Kora ibyo data wa twese ashaka. Kurangiza bene data, nabifurije amahoro y'Imana akomeze abane namwe, ubuntu bwa Yesu Kristo bubane namwe. Mukomeze mudukurikirane kuri Yaga Nawe TV. Ibikenewe ni byinshi cyane, mugende mukore sabone, komantere na partage. Amahoro n'ubuntu biva ku Mana bikomeze bibane namwe none n'iteka ryose. Amen. Mana data wa twese uri mu ijuru,
Imana igira neza Imana ibzage mu buturo bw'ijuru. Mana turagushimiye kubwo ubutumwa bwiza tumaze gutanga. Waravuze ati ngo nta muntu n'umwe uzigera uko gusoni yarakumenye Imana. Ngo keretse umuntu uzava mu isezerano nta mpamvu. Uwo ngo niwe zizakura. Ngo azama mu izererezi ngo kuko yavuye mu masezerano yawe. Ubu butumwa bwiza Imana reka bugere ku muntu wese aho aherereye. Ubu butumwa bwiza Imana bugira icyo buhinduye Imana mu mitima ya bera Imana. Ubutumwa bwiza Imana buhumura abantu bagifite ibibazo cyane bagikangwa n'abaprofete b'ibinyoma Imana. Ubutumwa bwiza Imana buhumura abantu bagikangwa n'abafopasteri Imana. Ubutumwa bwiza Imana buhumura umuntu wese Imana. Ubutumwa bwiza Imana butanga ubwenge Imana mu bakristo b'iki gihe, mu bakristo b'iyi generasiyo Imana. Uturinde inyigisho z'ibinyoma Imana. Uturinde inyigisho z'ibinyoma Imana. Ubutumwa bwiza Imana butabara urwaye. Ubutumwa bwiza Imana busanga abantu bose Imana b'inzira karengane Imana. Ubutumwa bwiza Imana butabara abantu Imana bubakize, bubabohore, bubakure mu bukene, bubakure mu gasuzuguro gakomeye cyane. Ubutumwa bwiza Imana bube ari ubutumwa bw'ihumure Imana. Ubutumwa bwiza buhumuriza abantu. Komeza uzamura abantu Imana bakeneye kuzamuka Imana baciye mu kuri ku ijambo ry'Imana. Komeza uhabwe icyubahiro uyu munsi ugenderera abantu bawe Imana, kandi ubwo ugira ugenderera natwe ntidusike. Gusaba ni ukwacu ariko gutanga ni ukwawe. Ni mu izina ryawe tubisenze tubisaba, amen. Hamwe nayaga nawe TV, ubwenge ni wo mutima, ubwenge ni wo mutima.